Kongeye turatomboye bana b'Imana kuba nyagasani aduhamagaye kugira ngo tumuyoboke ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure Imana iradukunda ije kutukiza kuri iki cyumweru cya 34 mu byumweru bisanzwe kuri uyu munsi mukuru wa Kristu Mwami. None tariki 24 y'Ugushyingo 2024 turahimaza umunsi mukuru wa Kristu Mwami, umwami w'ibiremwa byose. Kristu akubera umwami aganze iwawe, aganze mu rugo rwawe, aganze iteka. Ngaya masomo ajye kuduhuza n'ab'ijuru. Isomo rya mbere niyo mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, umutwe wa 7 umurongo wa 13 kugeza kuwa 14. Njyewe Daniyeli nijoro niho nitegereza ibyo nabonaga, mbona uje mu bicu byo mu kirere umeze nk'umwana w'umuntu. Ubwo yigira hasi ya wa mukambwe maze ajyanwa imbere ye, nuko yegurirwa ingoma, icyubahiro n'ubwami. Imiryango yose, amahanga yose n'indimi zose biramuyoboka. Ubwami bwe ni ubwami buhoraho iteka, ntibuzashira, n'ingoma ye ni ingoma itazagira ikitsimbura. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 93. Nyagasani Yesu Kristu uri umwami uganje mu ikuzo. Uhoraho ni umwami isesuyeho ubuhangare, Uhoraho yambaye ububasha yarabukindikije. Isi yarayishinze arayikomeza, intebe y'ubwami yashinzwe ubutajegajega, uriho kuva kera na kare. Ibyo yaduhishuriye ni amanyakuri, ingoro yawe ikwiranye n'ubutungane. Uhoraho uko ibihe bizahora bisimburana. Nyagasani Yesu Kristu uri umwami uganje mu ikuzo. Isomo rya kabiri niyo mu gitabo cy'Ijambo hano intumwa umutwa wa mbere 5 kugeza ku 8. Nimugire neza n'amahoro bituruka kuri Yesu Kristu, umuhamya w'indahemuka, umuvuka mbere mu bapfuye n'umugenga w'abami bo ku isi. Koko Kristu aradukunda, yadukijije ibyaha akoresheje amaraso ye, maze atugira ihanga rya cyami n'abahereza bitambo kugira ngo dukorere Imana se. Naharirwe rero ikuzo n'ububasha uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Nguye araje rwagati mu bicu, maze kitwa ijisho cyose kizamubone, ndetse n'abamuhinguranyije. Imiryango yose y'isi izajya mu cyunamo ku mpamvu ye. Nibyo koko. Amen. Ni njyewe Alfa na Omega, intangiriro n'iherezo. Uwo ni Nyagasani Imana ubivuga, uriho, wahozeho, kandi ugiye kuza, umushobora byose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani umutwa 18 umurongo wa 33 kugeza ku 37. Yesu ageze imbere ya Pilato aramubaza ati, mbese ni wowe mwami w'Abayahudi koko? Yesu aramusubiza ati, ibyo bivuze ku bwawe cyangwa se nabandi babikungiyeho? Pilato aramusubiza ati, aho ntugira ngo nanjye ndi umuyahudi? Bene wanyu n'abatware b'abahereza bitambo niyo bakunzaniye, wakoze iki? Yesu arasubiza ati, ingoma yanjye si yo kuri y'isi. Iyi ngoma yanjye iza kuba yo kuri y'isi, abantu banjye babangwanyeho kugira ngo ntagabizwe Abayahudi. None rero ingoma yanjye si yinaha. Nuko Pilato aramubaza ati, noneho rero uri umwami? Yesu aramusubiza ati, urabyivugiye, ndi umwami. Cyakora icyo njyewe navukiye kandi kikanzana ku isi ni ukugira ngo mpamye ibyerekeye ukuri. Unyurwa n'ukuri wese yumva icyo mvuga. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Kristu Mwami naganzi wacu, Kristu Mwami tumuyoboke iminsi yose. Amasomo yo kuri iki cyumweru cya nyuma cy'umwaka, icyumweru cya Kristu Mwami, umwami w'ibiremwa byose, aratwerekeza kuri Yesu Kristu, ku ngoma ya Kristu. Tugiye kuzirikana rero kuri iyo ngoma, tuzirikana ngo iyi ngoma ya Kristu ni ingoma izira iherezo. Ubundi ibintu byose byo hano ku isi ni ibiremwa bifite intangiriro ndetse n'iherezo, bishobora gushanguka, bishobora gushira, ariko utashira n'umwe ni Imana. Kubera iki? Imana yo ihoraho, Imana yo nta ntangiriro igira, nta n'iherezo igira, ari Imana. Imana ihoraho. Na niyo mpamvu rero yuzi ko uzapfa, yuzi ko uzarangira, kuko ufite n'intangiriro nyine, wakagombye kurangamira wa wundi
utazarangira kugira ngo igihe warangiye waza kubicaza kurwaneho. Ingoma ya Kristu ni ingoma iziriherezo. Mbere ko tuzirikana kuri iyi ngoma ya Kristu, reka tubanze tuzirikane ku ngoma za hano ku isi. Murabizi mwese mu mateka, twagiye tubona abanyagitugu, twagiye tubiga mu mateka abanyagitugu bakomeye cyane. Hari abo tuzi ba Farawo, ba Herodi, ibyo bakoze turabizi, ubucakara bukomeye. Hari abandi banyagitugu badutse cyane cyane mu itotezo ry'abakristu ku ikubitiro. Abo ni ba Neroni, abami ba Neroni b'abanyagitugu bakomeye cyane, ba Trojani, ba Domisiani. Ntabwo nza kwirirwa mvuga abami ba Mwanga, ntabwo nza kubagarukaho n'aba hano hasi, ono site pale contemporain. Reka nugarukire kuri abo ba Farawo ba kera, ariko sinakwibagirwa ba Mussolini n'aba Hitleri. Abo bose bayoboye ingoma zikomeye cyane, ingoma z'ibitugu. Ariko ujye usoza wibaza uti, harya ubu bari hehe? Farawo ari hehe? Herode ari hehe? Ntabwo nza kuhita nkubaza aho Pilato we ari, ariko ndifuza kukubaza cyane ba Mussolini, waba uzi ahantu baherereye? Ba Hitleri, waba uzi ahantu baherereye? Ingoma zabo se ntibazumvise? Aha, ibyo byose mu gihe utari gusubiza aho baherereye, niyo kibazo nawe uzajya wibaza. Nufata ubuyobozi, nufata ubutegetsi, nufata ubwami, ujye ukomeza wibaza mu gihe uri kuyobora uti, harya bizarangira bite? Nzarangiza njya hehe? Aho rero uzarangiza ujya niho ugomba kwitaho, kuko amaherezo y'ingoma za hano ku isi zirarangira. Naho ingoma ya Kristu ni ingoma izira iherezo. Igihe cyose ujye wibaza uti, harya Kristu ari hehe? Turacyari kumwe? Nk'uko n'Ivanjili ya Matayo isoza ibivuga, umutwe wa 28, umurongo wa 20, dore ndi kumwe namwe kugeza ku mpera z'isi, dore ndi kumwe namwe ibihe byose. Yesu we nubwo yapfuye ariko yaranazutse. Ariko bivuze ko mbaza aho ba Mussolini bari n'aba Hitleri n'aba banyagitugu bose, kuko abanyagitugu n'ubundi bizarangira nyine bya bindi batugaritse abandi bibashikamiye nabo. Niba uyoboresha igitugu nawe bizarangira aricyo kikuguyeho, igitugu, igitutu. Muyobozi, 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 hagati aho dusuhuje abantu bose bageze umunsi mukuru wa Kristu Mwami, dusuhuje abitwa abami, ni mukomere cyane, dusuhuje abisunze Kristu Mwami, dusuhuje ibigo by'amashuri byamwisunze, dusuhuje amavuriro yamwisunze, dusuhuje n'abandi bose bamwisunze. Ntituza kwibagirwa, ntituza kwibagirwa umujyi w'icyo akarongo, ntituza kwibagirwa u Rwanda, u Rwanda rwatuwe Kristu Mwami. Turabasuhuje Abanyarwanda aho muri mwese, ni muyoboke Kristu buri munsi. Niko bimeze, mukomeze mu muyoboke Kristu, niwe Mwami. Ingoma ye kandi zira iherezo. Kristu naganze wacu, Kristu naganze mu gihugu cyacu, Kristu naganze mu mitima yacu. Aya masomo mwajye mwumva ko agaruka cyane cyane ku bwami, ingoma ziri iherezo, ubwami bwa Kristu, ubwami butagira iherezo. Aho twabyumvise mu isomo rya mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibonekerwa rye, ubwo avuga umwana w'umuntu yerekeza kuri Yesu Kristu, ya ngoma ye ihoraho. Ubwami bwe n'ubwami buhoraho iteka, ntibuzashira. N'ingoma ye n'ingoma itazagira ikisimbura. Amen, amen. Abami barashira, ibintu byabo bigashira, ariko ingoma ya Kristu ntiseze gushira. Yesu Kristu n'umwami aganje mu ikuzo, kuko n'umubiri wa Zaburi yabidushishikarije kuyoboka Kristu. Isomo rya kabiri nayo twakiriye ryo mu gitabo cy'Ibyahishuwe, naryo ritwerekeza ku ngoma ya Kristu, yandi itagira intangiriro ntigire n'iherezo. Kuko Kristu ari we Alfa na niwe Omega, niwe zingiro rya byose, niwe tugomba kuyoboka. Nuko rero kimwe nuko bagiye bikiriza muri iki gihe cy'Ibyahishuwe, nawe niwumva Kristu ari kubereye umwami muri ino minsi, niwumva Kristu ari ku ntangiriro za kantu ku musozo wawe, ari Alfa akaba na Omega, ari we ntangiriro ndetse n'iherezo y'ubuzima bwawe bwose, nawe ikirizo ugira uti amen, ndabyemeye, ndashaka kandi ndabyifuza kuzamuyoboka iminsi yose, buri munsi tuyoboke Kristu. Ivanjili nayo none iratwerekeza kuri Kristu witanze, umwami witanga. Mu gihe abami bano ku isi bo bashaka ngo bakire, umwami Yesu Kristu we aritanga. Mu gihe abami bano ku isi bo bashaka gushisha kugira ngo bayobore abashire, ubwami bwa Kristu bwo, Kristu umwami we arashira kugira ngo abayoboye bashishe. Ngiki kinyuranyo cy'ubwami bwa hano ku isi n'ubwami bw'ijuru. Nawe rero ngira urebe niba uri umuyobozi uko bizagenda. Ese uyobora kugira ngo abandi babe neza, cyangwa abo uyoboye ushaka kubica kugira ngo ukomeze
ukire renye buri wese rero ako kantu karenye ushaka kwikubira gushaka gutsinda ariko abandi bari gutsindwa turaza cyane cyane kwibanda mu ivanjiri kuri Pilato ndetse na Yesu ikiganiro bagiranye kerekeza kukugundira ubwami bwa hano ku isi kwa Pilato agenda abusigasira kikanatwerekeza no ku bwami bwa Yesu ubutanga witanga kugira ngo abantu bagere gute bacungurwe akaganiro karyoshye cyane ka Pilato na Yesu n'amwe akurikiye uburyo kagoryoshye biratwerekeza kuri Pilato washatse kugundira icyubahiro ndetse n'ubwami bwe akagenda akikira umugati nuko bikaza kurangira yivuganye umwana w'Imana ariko ubwami bwa Kristu ntibugira iherezo reka twibande kuri Pilato tuzirikane uburyo yatanze umwana w'Imana uburyo ubwami bw'ingoma ye yakoze ibara kwanga guhara umugati ariko ukabura Imana kubona ibintu ariko ukabura Imana byakungura iki mbega ubwami buraha hari inshuro eshatu ngiye kugaruka mu byanditswe bitagatifu bigaragaza uburyo Pilato yashatse kugundira ubwami nuko akajugunya ingoma y'Imana hari aho batubwira mu ivanjiri uburyo Pilato yaza ageze imbere ye ngo yashatse no kumurekura kuko yumva ko biri kose uyu mwana w'Imana koko nuko rero Pilato bamutera ubwoba imbaga aturamutse umurekuye uraba utakira umwami wa Kayizari kubera ko nyine Pilato yoboraga Kayizari Kayizari umwami w'abami wari warakandamije abayisiraheli Pilato ni wari umutware igihe babambaga Yesu niwe rero wari ku ngoma aturamutse umurekuye ntura bukira inshuti ya Kayizari Pilato abyumvise neza neza arapapati umugati wanjye nkuhare genda bakubambe ubwa kabiri bakomeza gutubwira uburyo Pilato yakomeje kugenda abunza imitima nibi batubwira ati uri umwami agenda amubaza turi umwami koko uri umwami twumvise inshuro zose yagiye amubaza ndi umwami nyine kandi ndi umwami w'ukuri hari irindi jambo Pilato yabajije Yesu ati ukuri ni iki kugeza ubwo Yesu yaracecetse ntiyanamweruriye kuko ukuri nyine ni nde ni Yesu icya gatatu Pilato kubunza imitima yabuze hakwirwa uziko byatumye uko agenda hanahana Yesu amushyira Herodi Herode yongera kumugara kwa Pilato byatumye Herode na Pilato buzurirana babishuti kandi kera ngo barabanzi urumva mubyeyi Pilato kuzurana na Herode kubera umwana w'Imana bagiye gutanga kubera gushaka umugati no kuwukikira gusigasira wa mugati aha kandi twazirikana n'ahantu hakomeye cyane mubyeyi wumbura Bibiliya yawe usome muri Matayo umutwe wa 27 mu rugo 19 wumve iyi nama ikomeye cyane Pilato yarenzeho bikaza kurangira agize ate atanze umwana w'Imana ntacyo byamubwiye gushaka umugati ukirengagiza umugati w'ubugingo Yesu Kristo mu gihe Pilato yariciye mu rukiko acurubanza umugore we amutumaho ati uramenye ntiwivange mu by'uwo muntu w'intungane dore naraye ndose byinshi byambabaje bitewe nawe iryo ni ijambo ry'Imana uyu ni umugore wa Pilato wamuburiye ati nyaboneka uzi umuntu uzi uwo ari we umuntu ugiye kugira nabi ariko Pilato n'ubundi afunga umutwe anangira umutima n'ubundi yaje kurangira nyina karabye amena amaraso y'umwana w'Imana kubera iki ushaka gukumira umugati wa hano ku isi ubwami butaza kumucika Kayizari ataza kumucisha mu ijisho imbaga itaza kumucisha mu ijisho akomeza gume ku bwami bwa hano ku isi nuko arekura umwana w'Imana akaraba imbere ya rubanda ati ndamubahaye umuyahudi wanyu umwami wanyu mu mujyane nguyu Pilato nguko uko atanze Yesu ariko kaza kwibagira uko Yesu ni Imana nubwo apfuye ariko azazuka bica akomeza ganze Kristu mwami ntaganze muyobozi ese wasanga nawe ubutegetsi bwawe umeze nk'ubwa Pilato ushaka kwikiza ariko ukica abandi kandi byaba ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo abagabo babiri Yohani na Paulo bari inshuti z'akadasohoka nuko igihe kimwe kiza kugera bari barize amashuri akomeye cyane baza gusohoka ari abadogiteri mu miyoborere myiza barize bikomeye cyane kandi koko bari n'inshuti nuko ngo muri ako gace baza gushaka ushobora kuyobora uruganda w'umudogiteri hari hari abadogiteri babiri nyine ariwe Yohani na Paulo ngo bashakaga mu mucyo akora uwagombaga gutsinda ikizamini cy'akazi kuyobora urwo ruganda yagomba ngo kujya ahembwa miliyoni y'amadolari ku gihembwe nuko John na Paulo barabakandida kuri uwo mwanya umva ko ari ufaranga rushyushye
mafaranga pusi tasimbuka igihe kiza kugera ngo umunsi w'ikizamini wari uregereje numwe gusa wagombaga kwegukana umwanya nuko John bimwanga mu nda iryo joro ryose Yohana arara yibaza uburyo umwanya ugiye kumucika ejo cyako ari wari n'umuswa mu ishuri nta wamenya nubwo afite dogutora nuko Yohani aragenda ijoro ryose afata intwaro aragenda no kwa Pawulo ajya kumwica iryo joro araramukembuye araramwishe nuko ahindukiye umva ko yarasigaye wenyine ari kandida inike kuri wa mwanya byumvikane kubera ko wari usigaye ariwe dogiteri muri ako gace nawe ugomba kwegukana wa mwanya batiriwe babaza nuko Yohani arangije gukora amarorerwa azi ko nyine agiye kwegukana rwa ruganda ubundi ka kamiliyoni akayagacyura ku gihembwe nuko hari habura amasaha make kugira ngo ajye gukora cya kizamini nako bajye kumuvuga ko ari we ugiye kuyobora nuko ngo John ari mu nzira mu byo byumve neza kandi bico turongo dutatu John ari mu nzira mu gihe hari mu modoka ajye gufata wa mwanya ngo agasimba kamujya mu jisho bamwe baratokora abandi baratokora agasimba barakabura ryajisho ritangira guhuma ritangira kumurya ritangira guhuma kugira ngo ahitire kuri rwa ruganda hagiye gukorera imirimo ahitira mu bitaro aguma mu bitaro baganga baravura biranga baganga bishora vura uzi ko igihe cyaje kugera biturutse kuri cyajisho John cyaje kurangira guye muri ibyo bitaro na nubu ntaravamo kubera icyo ataravamo babuze amafaranga kwishyura morgue handi yaguye bishoboke ko inshuti n'abavandimwe bakiri kwikoranya kugira ngo bazamwishyurire bishyuriwe umurambo bayoboke b'Imana ndabifuriza amahoro yaba ingoma zacu zari izinyamahoro twakamerewe neza hari igihe turya tukarya tukima abandi nyamara igisi tukibagiwa ko bizashira hari igihe twineza tukineza hano ku isi abandi turi kubacakaza turi kubagira nabi tukibagiwa ko zino ngoma za hano ku isi zishira vuba na bwangu nk'umwuka nk'umuyaga zitumuka nk'ivumbi yamvuga cyatengira iti sic transit gloria mundi ainsi passe la gloire du monde nuko nguko amakuzo yisashira ikuzo rya Kristo niyo gusa riramba reka dusoreze gutuntu tune tuza kugufasha kureba niba nawe ukiri umuyoboke wa Kristo cyangwa niba warabaye umuyobe kandi byaba icyambere ni itegeko riranga abari ku isi abami bo ku isi abategetsi abayobozi iyo wica ukica abandi nawe birangira bakwishe iyo ugambana buri uzarangira bakugambaniye ahubwo se wagize ngo wowe baza kugambanira gusa byaba binababaje ahubwo worishije abandi nkota ibyuma kazarangira agasimba kakurangije kakandi kadafite nda n'umugongo kakandi karangije John neza ni igisebo gikomeye cyane ibyo uri kwicisha abandi nawe ntibazi bakwicisha niba ibyo uri gukirisha abandi nawe nibyo bazagukirisha duharanire gukiza abandi kuko natwe ibyo turi kubakirisha nibyo natwe bizadukiza icya kabiri babyeyi no kwitondera ubuyobozi bwacu kwirinda kuyobora dukandagiye ku mirambo y'abo tuyoboye John akagenda kujya kwica Pawulo akibaza ko ari Jean Paul yangoma ya Kristo aho tugomba guhura tugahuza nk'abavandimwe ariko bikaza kurangira aho turi gushwana kandi nyagasani yifuza ko twahura tugahuza icya gatatu ni ijambo dusangire ntiducurane ibyo hano ku isi kuko bizashira bizahita ahubwo ibyo hano ku isi twagombye kubishaka dushakiramo ingoma y'ijuru dushakiramo ingororano y'ijuru tukabisangira n'abandi uzasanga abami benshi abategetsi bikoreye imihoro aho kwikorera amahoro ingoma ya Kristo ni iy'amahoro naho ingoma hano ku isi ni umuhoro amahoro ni ingoma ya Kristo ijuru mu gihe hari ingoma za hano ku isi ari amahane ari umuhoro kwihorera ziganisha ikuzimu nyine mubyeyi wita kuri izi ntero ebyiri uhorana umuhoro ahora ahumagira naho uhorana amahoro ahora ahumeka ahorana ihumure ituze gutura na Kristo icya kane nasoreza hano cyo cya nyuma ndaguha umukoro kuvuga neza isengesho rya Dawidi mu ijuru we igisengesho rya Dawidi mu ijuru ni isengesho ririmo ingoma ya Kristo ingoma yawe yogere hose hagakurikiraho ngo icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru amen abantu benshi akanitwe ntitujya tukitaho iri sengesho rishaka kudukangurira ko Imana itari mu ijuru gusa ahubwo no ku isi
n'ibikorwa bibera hano ku isi sinkabyitira ngo bigire ibyanjye, kuko nabyo ni iby'Imana. Imana inagira bigengira bireba. Imana ni umwami w'isi n'ijuru, na niyo mpamvu ntagomba kwikora ibyo nshatse hano ku isi. Ngibagiza ko ntari uw'isi, ko ndi uw'Imana. Ndi uw'Imana, yaba mwami mutegetsi wamenye gakuru w'Imana wakagombye kuyoborera Kristu, bityo ibyo byose bikerekeza kuri Kristu, bigaturuka kuri Kristu, bikagana kuri Kristu, ugakorera Kristu, ukamuyoboka agakuyobora, nibwo uzamera neza. Ingoma ya Kristu ni ingoma iziri iherezo. Kristu mwami tumuyoboke twese buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko Ladislasi wa diyosezi ya Cyangugu.